Aba batambura umurembo rwa kabare kushyaho ibatongoreza ofisi ya team chairman kandi aba babibembirwe Nelson Shanga Bashija uri mukuru wa district ya kabare ofisi jehirwe y'abahagize ba Muhozi Paul Twinamasko hamwe na Nick Kanyesje Nshanga Bashija yabaye bembira abantu abayerekanwe n'ibesima habwa Muhozi okubahwera kwigura boda ya katuna eyabirere mise mushuburo yabo Muhozi kandi mukaba Akeja katuna muri kabare Yari kuranguzwa n'umunyamana Ndi kwa angola gwanda n'Rwanda na Abandi bahagize nabo bayereka ahabwenshi barukunda General Muhozi. Ningore ndakora appointment with anyone office iriho igwire location mwagireba address iriho you can always feel free to come. I will talk to you. Aha birabo nabyo kwezi kwikoma mu mwaka ku president Museveni akatungura Muhozi Kinerugaba ku rugahidara rya Lieutenant General okuzaharya General Mbwijwire gashaka job na manya apuli reka rero twihuse cyane tudatinze twerekeze amaso yacu mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda aho tugiye kugaruka kuri amwe mu makuru akomeye cyane ndetse n'ibyabaye kuri uyu wa gatandatu mu mugi rwagati wa Kabare uyu ni umugi rero wabereyemo igisa n'imyigaragambyo aba n'abaturage ba Uganda bari bafite ibyapa ndetse n'amafoto atandukanye ariho nyakubahwa Perezida Paul Kagame ndetse na General Muhozi aba bakaba barishimiraga intambwe ikomeye General Muhozi yateye mu kunga ibihugu byombi kuri ubu rero bikaba byarongiye kurebana neza ndetse n'imipaka igafungurwa aho bo bavuga ko bishimiye ifungurwa ry'imipaka none ngo kuri ubu bucuruzi bwabo bwarongiye burazamuka kubera ko ifungwa ry'umupaka wa Gatuna ngo nimwe mu mpamvu yari yaratumye basubira inyuma aba rero bakaba kuri uyu wa gatandatu bari mu mihanda itandukanye yo muri uyu mugi wa Kabare bishimira ibyo byiza ariko nanone bashimira Perezida Yoweri Kaguta Museveni kuba yarazamuye General Muhozi mu ntera akamuha ipeti ry'inyenyeri enye iri nkibutsa ko ari ryo peti rinini mu gisirikare cya Uganda UPDF ni ryo peti riruta ndi yose tugiye kuba rero tugaruka kuri aya makuru gatanu kuri gatanu muhayikaze ariko nanone nkakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe no kureberaho hasi handitse subscribe ukakanda ubundi ukizera ko gatanu kuri gatanu uzajyubonera ku gihe inkuru zacu n'abashyigikiye ibikorwa General Muhozi yagejeje ku baturage ba Uganda ariko nanone batuye mu mugi wa Kabare kuri uyu wa gatandatu bakaba barakoze ibisa no munsi mukuru ndetse banirara mu mihanda bafite ibyapa bishimira intambwe General Muhozi yagejeje ku gihugu cya Uganda ni intambwe bavuga ko irimo no kuba yarunze ibihugu byombi kandi by'ibivandimwe igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda ariko nanone banaboneraho kwishimira indi ntambwe General Muhozi yateye mu gisirikare cya Uganda ava ku ipeti rya Lieutenant General akajya ku ipeti rya General mu gisirikare cya Uganda UPDF
Abo rero bakoze imyigaragambyo bari bahagarariwe n'ubakuriye witwa Nelson Nchanga Basheja. Uyu ariko nanone akabanza gushimira benshi mu bamufashije gutegura ibyo birori barimo nk'uwitwa Paul Twinamatsiko ndetse na Niki Kanyesige. Umwe rero ngo aba ni bamwe mu batanze amafaranga menshi yifashishijwe muri ibyo birori ndetse no kubitegura. Ubwo rero yagezaga ijambo ku bari bitabiriye ibyo birori mu mihanda Nchanga Basheja yavuze ko mbere na mbere babanza gushimira abo bose bitabiriye uyu uwo muhango wo gushimira General Muhozi ku byiza yabagejejeho hariya mu gihugu cya Uganda nk'abaturage, ariko nanone ngo bakaboniraho kumushimira byimazeyo ko yaragize uruhare rwe rukomeye cyane mu gutuma hongera kubaho ifungurwa ry'imipaka ihuza igihugu cy'u Rwanda ndetse na Uganda. Ngo kuri ubu ngubu ibikorwa byabo by'ubucuruzi byongeye kuzamuka bitewe n'uko byari byarashubijwe inyuma n'ifungwa ry'imipaka. Baboneyeho kandi no gukomeza gushimira General Muhozi ku byiza akomeje kubagezaho birimo rero n'umubano w'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Uganda. Bakomeje bashimira by'umwihariko ise umubyara Perezida Yoweri Kaguta Museveni kuba yarabonye intambwe General Muhozi yateye, maze akamushimira amuvana ku ipeti rya Lieutenant General akamuzamura ku ipeti rya General w'inyenyerenye ipeti riruta andi yose mu gisirikare cya Uganda. Ongera kukwibutsa ko ku itariki enye nibwo Perezida Yoweri Kaguta Museveni nizu ku kwezi kukwakira umwaka turimo 2022, Perezida Yoweri Kaguta Museveni yazamuye General Muhozi amukuye ku ipeti rya Lieutenant General maze hamugira General mu gisirikare cya Uganda. Ibi rero ni bimwe mu byashimishije abaturage benshi ba Uganda barimo n'abo mu mujyi wa Kampala babyishimiye, ariko nanone bo bakabihuza no kuba ngo yarakoze akazi katoroshye ko kunga ibihugu byombi. Kayo nguko rero reka n'ubundi tugume hano mu gihugu cya Uganda, ikibazo cya Ebola cyafashe indi ntera. Uturere tubiri two twamaze gushyirwa muri gahunda ya guma mu rugo. Rwanda Perezida Yoweri Museveni yatangaje amabwiriza yo kuguma mu rugo mu turere tubiri muri dutanu tumaze kugaragaramo indwara ya Ebola. Ni mu rwego rwo gukumira ikwirakwira ryayo mu gihugu hose. Umunyamakuru w'ijwi rya Amerika Ignatius Bahizi i Kampala muri Uganda arakomeza inkuru. Ijambo guma mu rugo ku Banyayuganda n'ahandi hose ku isi ryibutsa ibihe bikomeye COVID-19 yari yokamye isi yose ihitana abantu umusubizo, abandi bari mu bitaro cyangwa barwariye mu ngo zabo. Ariko yatangajwe muri Uganda uyu munsi itandukanye n'iyo yatangajwe mu turere twa Mubende na Kasanda, kandi noneho kubera indwara ya Ebola imaze guhitana abantu 19 mu turere dutanu twa Uganda aritwo Mubende, Kasanda, Kagadi, Kegegwa na Bunyangabu nk'uko byemezwa n'inzego z'ubuvuzi za Uganda. Icyorezo cya Ebola cyamenyekanye mu gihugu mu ntangiriro z'ukwezi gushize. Ku ikubitiro leta yari yavuze ko itazashyiraho ingamba nk'izi zikaze zo kurwanya iyi ndwara ivuga